ariko urarya umufuka w'umuceri ukawumara, uranywa ikiro cy'isukari ukakimara, urahembwa amafaranga yawe yose, nta n'umwana wagurira ikaramu kandi wahize imihigo, nta mugisha ufite, ufite umuvumo. Ibintu byose ukoze wasize Imana imbere irakumvira, ahubwo ikibazo ibiba nyuma y'uko usubizwa wamaze guhabwa ibyo wasabye. Amahoro y'Imana mwe mwese mukomeje kubana na Kwizera Yesu TV, ni television ni channel ifite icyicaro muri Leta Zunze za Amerika. Nkuko twakomeje kugenda tubabwira, turi gukorera mu Rwanda, turi kugenda dusanga abavuga butumwa batandukanye kugira ngo tuganire nabo, tuzaganira na benshi, ariko bidakwiye ko nubundi tuzakomeza kugenda tubagezaho nubundi ijambo ry'Imana. Mugezweho na Dr. Rezera Silas Kanyabigega aho ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko tuzakomeza kugenda tuvugana n'abavuga butumwa batandukanye. Turagusaba n'ubundi kugira ngo tuzakomeze kubana, tukomeza kwagura umuryango, ko ukora subscribe kugira ngo uyandikishe nyine winjire mu muryango wacu. Hanyuma kandi ibyigisho bitandukanye biriho, yaba ibyo twagiranye na Michel Zigirinshuti, yaba ibyo twagiranye n'abandi batandukanye, kugira ngo muzakomeze kugenda mubisangiza n'abandi. Reka rero twakire umuvugabutumwa twarabanye, mwabonye ikiganiro cye twagize ku banyabwe yagiye agarukaho butandukanye. Kuri ubu ngubu rero tugiye kwinjira mu ijambo ry'Imana, aho yaduteguriye kwiga gusenga ibice umunani byo gusenga, ariko araza kuyigira uburyo agenda abisobanuramo kugira ngo tumenye iyi ntwaro ikomeye cyane y'umukristo. Iyo rimwe na rimwe itagenze neza, rimwe na rimwe idakoreshejwe neza, aratsindwa nyine kuko ya ntwaro iba itakoreshejwe neza. Reka rero ntabatindiye nkafashe umwanya munini mwakire Bwana Singira Nkabo Boniface, umwanya ni wawe. Ya, urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Turagira ngo dukomeze dushimira Kwizera Yesu TV mu biganiro byiza iba yateguye igeza ku batuye isi bose. Tunashimira umushumba Silasi wagize igitekerezo cyiza. Nkuko rero mwene data yarabivuze atwakira, amazina nitwa Singira Nkabo Boniface, ni umukozi w'Imana, ndi umugabo nkorera umurimo w'Imana mu Rwanda hano mu mujyi wa Kigali. Rero turashimira Imana iduhaye umwanya mwiza wo kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Kuko mwene data yabivuze, nagerageje kuvuga incamake y'ubuhamya, ubwo n'ibindi uko Imana izajya idushoboza tuzajya turushaho kugenda tubiganira. Tudatinze rero turaganira ijambo ry'Imana uyu munsi Imana duteguriye. Turashaka kuganira hejuru y'ijambo ryitwa amasengesho cyangwa imbaraga zo gusenga. Niyo magambo Imana yaduhaye turi buze kuganira. Ndabizi neza ko iyo tuvuze ijambo ryitwa gusenga, umuntu wese afite uko aryumva, ndetse n'abigisha tubyigisha mu buryo butandukanye, ariko ndizera ndashidikanya ko Imana iri buze kudufasha iri jambo ry'Imana twese tukaza kubasha kuryumva. Mbere yuko rero tugira ibyo tuvuga, turabanza dusoma ijambo ry'Imana mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Turasoma ibice 12 umurongo wa 12, niryo jambo nshaka tuza kwifashisha. Byakozwe n'intumwa ibice 12 umurongo wa 12, haravuga ngo akibitekereza atyo asohora kwa Mariya nyina wa Yohana wahimbwe Mariko, aho abantu benshi bari bateraniye basenga. Amen. Turarangiriza mu rwandiko rwa Yakobo, ibice 5 umurongo wa 16, Yakobo 5:16 tugere kuri 18. Reka dusome ijambo ry'Imana mu rwandiko rwa Yakobo ibice 5 umurongo wa 16 tugere ku murongo wa 18. Haravuga ngo mwaturane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Dore Eliya yari umuntu umeze nkatwe, asaba cyane ko imvura itagwa. Imvura imara imyaka 3 n'amezi 6 itagwa, arongera arasenga, nuko ijuru rigusha imvura, ubutaka umeze imyaka yabwo. Amen. Mana ishimwe cyane. Tugiye kuvuga ku mbaraga zo gusenga
cyangwa uburyo bwo gusenga mu gice cya mbere cy'inyigisho turimo tuganira kuko izagira ibice bibiri tuzavuga uburyo umunani bwo gusenga ariko mu gice cya mbere turaza gufata uburyo bune cyangwa amaparitane yo gusengamo buri wese afite uburyo ashobora kubyumva yabigira byinshi bitewe n'uburyo yabihishuriwe ariko nge nzavuga umunani uyu munsi ndavuga uburyo bune bwo gusenga rero mbere yuko mvuga ubwo buryo bune bwo gusenga ndabanza mvuga impamvu zituma dusenga ubundi nta kintu cyose gikorwa kidafite impamvu no gusenga hari impamvu zituma dusenga kugiye gusenga udafite intego udafite impamvu ituma usenga ubundi abahanga baravuga ngo gusenga no gusaba harimo bamwe babyita gusaba harimo abandi babyita kuganira n'Imana iyo dusenga tuba dusaba Imana iyo tuyisaba twizeye ibyo tuyisabye irabiduhereza kandi iyo dusenga tuba tuganira n'Imana kandi iyo tuganira n'Imana ni ukuvuga ngo ibayumva ibyo tuganira nayo hari impamvu rero eshatu zituma dusenga hari impamvu eshatu zituma dusenga nizo ndaheraho impamvu ya mbere ituma dusenga nuko turi abanyantege nke cyo nicyo cya mbere shaka kugira ngo mbwire umuntu wese udukurikiye utwumva kuko turi abanyembaraga ntabyo twaba dusaba turi abanyembaraga ntabyo twaba dusengera umuntu wese wumvira ijambo ikituma dusenga nuko turi abanyantege nke amaso yacu hari ibyo areba intege nke zikaza amatwi yacu hari ibyo yumva intege nke zikaza iminwa yacu hari ibyo ivuga intege nke zikaza mu bituma dusenga rero nuko turi abanyantege nke ntiwankangisha ngo ugire amafaranga menshi ntiwasenga yagutera intege nke ntiwankangisha ngo wize amashuri menshi ntiwasenga byagutera intege nke ndagira ngo mbasobanurire ko nta munyembaraga n'umuhari nta muntu n'umwe satana atinya mu bituma dusenga rero mu bituma hari ibyo dusaba Imana nuko turi abanyantege nke wambaza ngo niki cyagutera intege nke akazi ukora katuma umunyantege nke udasenza Imana amashuri wize yatuma umunyantege nke udasenza Imana umugore washatse yatuma umunyantege nke udasenza Imana abana wibyariye ya bagutera intege nke udasenza Imana iki ni icyambere gituma dusenga nuko turi abanyantege nke hari umushaka kuvuga ngo ahantu ntuye ngo nta ntege aho utuye igihugu urimo cyose udasenza Imana wa umunyantege nke rero iyo ni impamvu ya mbere ituma dusenga impamvu ya kabiri ituma dusenga nuko hari ibyo dushaka nuko hari ibyo dusaba Imana impamvu ya kabiri ituma dusenga nuko hari ibyo dushaka n'ubu ndimo mvuga n'ubu wowe unteza amatwi n'ubu wowe uri mu ndebe hari ibyo ushaka udakeneye amafaranga akeneye umugabo udakeneye umugabo akeneye akazi udakeneye akazi akeneye ishuri udakeneye ishuri akeneye kuva mu bukode udakeneye kuva mu bukode akeneye gukira indwara bivuze ngo mu mpamvu zituma dusenga nuko hari ibyo dushaka ku Mana Imana ishimwe cyane kandi ishimwe kuko ari ibitanga kandi abibihaye turabyakira ndagize umugisha ku mugoroba wo kubana n'abantu babwira ijambo rimwe Zaburi Dawidi yavuze muri Zaburi y'ijana na mirongo itanu umurongo wa kabiri yavuze amagambo akomeye yaravuze ngo muyishimire iby'imbaraga yakoze aravuga ngo muyishimire gukomera kwayo kwinshi hari ibintu by'imbaraga Imana yakoze mu buzima bwawe aho utuye n'iby'imbaraga amashuri wize n'iby'imbaraga abana wabyaye n'iby'imbaraga akazi ufite n'iby'imbaraga ibintu Imana yakoze nuko tuyisenga turayisenga ikumva narimvuze ngo impamvu ya kabiri ituma dusenga nuko hari ibyo dushaka nk'iri jambo ry'Imana ndimo ndaganira untega amatwi kandi ubwire Imana ko hari ibyo ushaka uyibibwira irumva iyo dusenga harimo abantu bagira amasengesho y'amatirano yo gutumaho uzansengere nge nta mwanya mfite nabibwiye abantu namwe munteza amatwi munyumve gusenga biravuna ni gutumwira ngo njye kugusengera uri kurya uryamye mwigireyo biravuna uzansengere nguzayimbwirire urayintumaho ntuzahiba kwigeraho biragora niyo mpamvu iyo hari ibyo dukeneye ntago tubituma abantu ahubwo twigirayo ni wowe ukeneye umugabo none ngo njye kugusengera ngo Imana izaguhe umugabo ninge uzabana nawe ni wowe uzabana nawe fata umwanya wenda nagufasha tugasenga ariko wibinyegurira ngo ubindundeho ngo nguzansengere ngo Imana izampinzu nanye ndakodesha mbure kwisengera njye kugusengera gusenga biravuna birasaba ko dushyiramo imbaraga n'abantu birwo babeshya ngo babagirayo muramba barirangira ibitandukanye wenda cyane n'iby'abandi sibye ko nta n'impamvu yo kugira nk'iby'abandi nge ni nge n'abandi n'abandi ariko ntago nemeranya n'umuntu ushobora gufata umwanya ngo agiye kwandika ngo urwandiko ngo yandikire ngo umukozi w'Imana ngo Boniface ngo azamugire ku musozi ngewe oya ntago bikunda gusenga biravuna intambwe ya kabiri ivuga ko hari ibyo dushaka
wowe nyirabyo ubishaka ni wowe ugomba kumenya uko ubibwira Imana ni wowe ubiza amazina ni wowe uzi ninguni bibabari bikubabarijemo ayo ni ntambwe ya kabiri ituma dusenga narimo ndavuga impamvu eshatu zituma dusenga impamvu ya gatatu ituma dusenga iyi muyumve cyane turwana n'imbaraga mbi tufite urugamba turimo cya gatatu gituma dusenga nuko turwana n'imyuka yano mu kirere ahantu hatagaragara urugamba tubamo rero rudusaba gusenga nagira ngo mbabwire ko gusenga biravuna ariko iyo dusenze turumvirwa niryo jambo ry'Imana twasomye muri Yakobo havuze mu mwaturira n'ibyaha byanyu kugira ngo mukizwe yavuze ngo gusenga kumukiranutse kugira umumaro mwishi ariko iya senganye umwete iri jambo ryitwa umwete sinzi ko abantu baryumva kimwe ariko mu byo dukora mu buzima busanzwe usanga twasizemo imbaraga twamariyemo imbaraga ariko mu bintu by'Imana usanga abantu basenga bakina nabyo gusenga biravuna niyo mpamvu umuntu wese ugomba gusenga agomba gusenga zikari mu rugamba ari mararwana ibintu byose iyo tubikora nabonaga turi ku ishuri ugasanga umuntu ntasinzira arimo arasoma risaci yashakisha utuntu twose ibi bigenda bite ariko gusenga ukumva ko ari ukurangiza umugenzo rero impamvu ya gatatu ituma dusenga nuko hari imbaraga turwana nazo abatabizi batarahura nazo zirahari hari imyuka mibi hari imbaraga zirwanya abasenga n'udasenga rero uzaneshwa ubu ni uburyo butatu narimo mvuga butuma dusenga rero ndagira ngo munyemerere narimo mvuga impamvu zituma dusenga muri iyi minota muri uyu mwanya sigaranye mvuga uburyo bune bwo gusenga intambwe nye cyangwa uburyo bune bwo gusenga Imana hari muri bya 68 62 mu ndirimbo z'agakiza yaravuze ngo mu gihe cyo gusenga amasengesho yacu yaravuze ngo agera kure cyane ngo agatambuka n'inyenyeri aravuga ngo kandi ntitwibagirwe yuko aho tujya hose gusenga kwacu kugera ku Mana bivuze ngo nta hantu ho gusengera hahari hateganijwe kuko hari usanga abantu bavuga mu rusengero ngo niho Imana yumvira simbizi ibi bihe turimo uko bimeze sinzi nuko abantu barimo barasenga ariko burya uyu murimbyi yaravuze ngo ntitwibagirwe yuko aho tujya hose haba mu rugo haba mu kazi haba muri dushe haba mu muhanda haba mu modoka aho turi hose gusenga kwacu kugera ku Mana ariko bigaterwa nanone n'intego usenga afite buriya dufite abantu basenga badafite intego kubera ko runaka yasenze reka nanjye senge kubera ko kwitororo bayateguye reka nanjye nyakore ibyo ngibyo ntekereza ko ni ukurangiza umugenzo uyu muri bya 62 yakomeje avuga ngo kandi n'umwana muto uzi gusenga Imana buriya gusenga ntago bigira imyaka ntago bigira ikiciri uwo waba uri we wese wasenga Imana ikakumva andagiraho ngo tuvuge uburyo bune tuzagaruka mu bundi bune mu kigisho gikurikiraho impamvu ya mbere ya uburyo bwa mbere bwo gusenga parti ya mbere yo gusenga ni uburyo bita gutitiriza iri jambo gutitiriza ni ukwinginga guhendahenda sinzi ivugo waza gukoresha bitewe n'ururimi wumva cyangwa ikinyarwanda ururimi wakoresha iri jambo ryitwa gutitiriza cyangwa guhendahenda cyangwa kwinginga ni rimwe mu magambo dukoresha iyo dusenga iyo utazi kwinginga iyo utazi guhendahenda iyo utazi gutereta nta kintu ujye ugeraho ibintu byose tubigezwaho nuko kwafasha umwanya wo kwinginga no guhendahenda wenda nahe najya muri Bibiliya ngo mvuga abantu bagiye bahendahenda Imana ikabumva ndagaruka mu buzima busanzwe nagize umugisha wo kubaka ndashaka nkunda no kuganira n'abantu bakiri abajeni abasore n'abakobwa umusore wese utazi kwinginga utazi guhendahenda utazi gutereta gushaka biramugora kubera iki yikubita ku uyu mukobwa yamubwira ngo nshaka ko tuzabana umukobwa yazana amana niza agira ngo amurebe ugasanga ahise yivumbura ngo iwacu ngo suku tumeze ngo ntago tuzi guhendahenda uzahora wiruka ubuzima bwawe bwose abakobwa uzabarangiza uwawe yari uwo ariko kubera ko udahendahenda kubera ko iwanyu nta kwinginga kuhaba ntacyo uzageraho no mu kazi niko bigenda niba ugiye gusaba akazi none bakakakwima ejo subirayo hendahenda inginga tereta titiriza bizakunda aho ugasanga umuntu yirutse mu bantu yarabamaze niba uyu yaranyanze na runaka arahari na runaka tuzavugana oya gusenga Imana
bisaba kwinginga, bisaba guhendahenda, bisaba gutitiriza. Imana yacu niba uyisenze none ntigusubize, ejo subirayo, nibwo buzima, niyo mibereho. Bibiliya itubwira umugore w'umunyakanani kazi, uyu mugore ngo yagize umwana ararwara aterwa na dayimoni. Uyu mugore ngo yumva ko Yesu ahari kandi akiza. Agiye kureba Yesu ngo amukirize umwana, natangajwe n'aya magambo nyasoma. Ngo uyu mugore yikubise imbere ya Yesu akimubwira ikibazo, ngo Yesu abwira umugore ngo mugore, ngo si byiza gufata ibyo kurya by'abana ngo mbihereze imbwa. Uyu mugore ari umunyamahanga, ntabwo ari mu bwoko bw'Abisirayeli. Ari we mu buzima busanzwe umuntu akakubwira ngo uri imbwa cyangwa akakubwira ngo nta kigenda cyawe, wakivumbura. Ariko uyu mugore yavuze ijambo ryiza, yaravuze ngo ni koko mwami, burya imbwa nazo zitungwa n'ubuvungukira bugwa buvuye ku meza ya ba nyirazo, kuko yahendahenze, kuko yinginze. Yesu aramubwira ngo mugore, kwizera kwawe ni kwinshi. Mu Bisirayeli sinigeze mbona umuntu ufite kwizera kumeze nk'uko. Genda umwana wawe arakize. Kwinginga, guhendahenda, gutereta mu masengesho yacu harimo kwinginga Imana. Abantu basenga ukwezi kumwe yakumva byanze, akumva yabivamo. Oya, Imana yacu nayo ibikeneye abantu bayihendahenda, ibikeneye abantu bayitereta, ibikeneye abantu bayiba hafi, ibikeneye abantu bayiramye. Ndakubaza wowe nkurikiye, usengute ubanute n'Imana, umwanya wo gusenga ungana iki? Amagambo ubwira Imana iyo usenga ni ayahe? Rero ndagira ngo mbinginge tugire umwanya wo guhendahenda Imana, wo gutitiriza Imana. Kandi umwanya wacu twawumariye abantu ho kugira ngo tuhe Imana, tuha abantu. Ugasanga iyo uri gushaka akazi, iyo uri kwirukanka ku muntu, amagambo aba yagushizemo, ariko wagera imbere y'Imana ukabira ukivuga. Kandi Imana ari itubeshejeho, ari itugaburira, ari itwambika, ari yo yaduhaye agakiza. Mu buzima busanzwe twige guhendahenda Imana, twige gutereta Imana. Ubu ni uburyo bwa mbere, iyi ni intambwe ya mbere yo gusenga Imana. Ni ukubibigisha, nanjye mbyigisha, waba usanzwe ubikora, ariko ndakwinginga kugira ngo wige guhendahenda, wige gutitiriza, wige gutereta, kugira ngo ubashe kubona iby'Imana yagusezeranije. Uburyo bwa kabiri bwo gusenga, intambwe ya kabiri ni ukurwana. Hari amasengesho y'intambara buriya, ko twavuze ko turwana n'imyuka y'ahantu ho mu kirere. Tugomba kumenya ko hari amasengesho y'intambara yo kurwana, hari amasengesho dusenga dukubita, hari imbaraga tugomba kurwana nazo dukubita. Naho ibyanyu by'ibitotsi byo gusinzira, oya, rwana. Ubabaye, bajya bavuga mu Kinyarwanda ngo ubabaye ni ubanda urugi, uribwa ni ubuza haribwa. Rero birakwiye ko nk'umunyamasengesho ugomba kumenya ko hariho igihe cyo gusenga turwana, hari igihe cyo gusenga turi mu ntambara. Uburyo bwa gatatu, intambwe ya gatatu yo gusenga, ni intambwe yo kwizera. Iri sengesho ryo kwizera ni isengesho rikomeye cyane, ni isengesho ngira ngo ngutangarize wowe unteze amatwi. Mu buryo bwo gusenga, iki kintu cyitwa kwizera, umwanditsi w'Abaheburayo, abahanga bavuga ko atazwi mu gice cya 11 mu rwandiko rw'Abaheburayo, yaranditse aravuga ngo kwizera ni ukumenya udashidikanya. Ni ukuvuga ngo ni ugufata ibintu bitariho ukabifata nk'ibintu bihari. Ubu ni uburyo bukomeye cyane. Kwizera ni imbaraga ikomeye umuntu wese agomba guhagararaho agasenga yizeye ko Imana asenga ari Imana yumva. Ninde wasenze aya masengesho yo kwizera? Umugabo witwa Abrahamu yarayasenze, umugore witwa Hana yarayasenze. Kuvuga ngo mu myaka umaze ukaba wizeye ko Imana ishobora kugusubiza icyo wayisabye ikakiguhereza. Ariko kubera iki? Kubera ko wizeye. Rero ndagira ngo mbatangarize ko iyo usenga amasengesho ugomba kugaruramo iri sengesho ryitwa kwizera, ko ibyo wasabye Imana izabiguhereza. Uburyo bwa kane bwo gusenga ni uburyo bita guhiga, guhiga imihigo. Isengesho ryo guhiga imihigo, ndagira ngo iri ryo mu buzima busanzwe nta umubare munini w'abasenga ukunda gusanga ahangaha bahibanda cyane. Kuko usenga wese abavuga ngo Imana ni inkorera ibi, nanjye nzakora ibi ngibi. Ndabyibuka kera tukiri mu ishuri twiga, hari umuntu yahigaga umuhigo akavuga ngo Imana nimara kwiga ngo Imana ikampa akazi ngo amafaranga yose ngo nzahembwa ngo nzayatura Imana.
Iyi mihigo ndagira ngo mbabwire ko n'ubu tuvugana hari abantu bahise banyumva bibutse ko batayatanze kandi barabivuze. Hey ukavuga uti Imana nimpa umugore nzatera hari uyu munani bo nibyo nkunda kubona abantu bavuga yamuguhereza ukavuga uti ndaba nteye ebyiri izindi zazitera namaze kumenya ko nabyaye wabyara aho gutera eshanu zisigaye ati mbyaye umuhungu se ndabwirwa n'iki ko nzabyara umukobwa reka mbe ndindi tuba mu buzima buhora buhiga imihigo rero iyo duhiga ntiduhigure amasengesho yacu nayo abafite ikibazo kandi niba hari ibintu nabonye niba hari isengesho nabonye Imana yumva cyane ni isengesho ririmo guhiga kubera ko ibirifitemo inyungu Hana yaravuze ngo numpa umwana nzamugutambira iri sengesho Imana yavuze tubwire umwana bamumpaye reka mpite mbikora Aburahamu nawe aravuga ati bishobotse Imana ikabikora nawe ahiga umuhigo Imana imuhereza Isaka iyo dusenze amasengesho arimo guhiga imihigo Imana idusubiza vuba kugira ngo irebe ko ibyo twavuze tuzabikora ubu tuvugana umubare w'abantu benshi mbo nangi uyu muhigo menya narawuhiza uyu muhigo ngo Imana n'impinzu ngo nzashyiramo icyumba cy'amasengesho hari abantu bazibonye banabisizemo ariko ntibisengerwamo ubwo buri wese atekereze ku rwe ruhande iri sengesho ryitwa guhiga imihigo hari umugabo witwa Yefuta Yefuta bibiri tubwira ko yari umwana wavukaga mu bandi bana ariko wavutse mu buryo navuga ngo ntibwari bwemewe kuko bavuga ko yari umwana w'ikinyendaro w'ikibyarirano reka mbyite cyo mu kinyarwanda Yefuta avutse bene wawo baramwanga baramwirukana Bibiliya mu bacamanza haravuga ngo aragenda are mu mutwe w'abantu bitwaga inguguzi aba ngo bari abantu bibirara babaga mu ishyamba Yefuta ngo urwo rugamba yarwanaga n'izo nguguzi ngo yararwanaga karutsinda ari ikintu cyantangaje mwa yamagambo nimo rasoma iyi mirongo Yefuta ngo bene wabo batewe ngo bibutse ko bafite uwo banze ariko uri ku rugamba kandi urirwana gatsinda ngo batumaho Yefuta baramubwira ngo nuza ukemera kuza kuturwanira mu banzi bacu nubyemera tuzakugira umutware wacu Yefuta agiye kujya ku rugamba yakoze ikintu gikomeye yabwiye Imana ngo Mana ngiye kujya ku rugamba none hari ikintu nkwisabiye ubwo ngiye ku rugamba nunga bizabanze nkabatsinda ningaruka mvuye ku rugamba ikizasoka mu rugo rwanjye cyambere nzakigutambira uwo so muhigahize ubu natwe nibwo buzima tubayemo none akavuga Mana numpa akazi nzagaburira abakene batanu ariko urarya umufuka w'umuceri ukawumara uranywa ikiro cy'isukari ukakimara urahembwa amafaranga yawe yose nta n'umwana wagurira ikaramu kandi wahize imihigo nta mugisha ufite ufite umuvumo kwa masengesho wasenze ibyo wahize ntago wabikoze Bibiliya iratubwira ngo Yefuta yaragiye ajya ku rugamba ageze ku rugamba Imana imugabiza abanzi be arabarwanya arabatsinda kubera iki yagiye yasize Imana imbere ibintu byose ukoze wasize Imana imbere irakumvira ahubwo ikibazo ibiba nyuma yuko usubizwa wamaze guhabwa ibyo wasabye ibiba nyuma y'imihigo wahize bigenda bite Yefuta ngo urugamba rurangiye Bibiliya iravuga ngo Yefuta arataha araza ngo ageze hafi y'urugo Bibiliya yarantangaje ngo yari afite umwana w'umukobwa ngo w'ikinege yagiraga uwo mwana ngo yumvishe se aturutse ku marembo ngo asokane ishako ishako naryita nk'inzogera cyangwa se akavugirizo reka mbyite ntyo ngo umwana asokane ishako anezezwa nuko satabarutse ntihasoka inka ntihasoka intama ntihasoka inkoko hasoka ikintu cy'agaciro Yefuta yari afite ni ukuvuga ngo Imana iyo tuyihigiye imihigo ibikeneye iby'agaciro mu byo yaduhaye uyu mwana asotse ngo Yefuta yahise yibaza aravuga ngo Mana ni ukubera iki hasotse uyu mwana iyo hasoka ikindi kintu ngo Yefuta agira agahinda kuko umwana asotse ariko umwana ntago yitaye ku gahinda kase ngo yaje amuhobera amubaza uko urugamba rwagenze umwana ngo arangije abwira se ati ko mbona utishimye isa arabugira ngo ubabajwe nuko usotse umwana ati bigenze bite umusaza abwira umwana ati naye nabwiye Imana ko ninjya ku rugamba nimvayo ikizasoka mu rugo rwanjye cyambere nzagitambira Imana nk'igitambo none ni wowe usotse umwana abwira se ati papa niba warabibwiye Imana bikore higura umuhigo nk'uko wahize ariko w'iki gihe yabyemera yabwira se tuzabyara undi ati muze ati hoya
zogitegereje kuba misi wa 2020 cyangwa 2020 simbizi ati reka reka ntago byakunda buriya ndagira ngo babwire ko imana iradufite imana iradufite nimo ndabitekereza mu iyi minsi nimo ndabireba mu uyu mwaka twari dufite imihigo ikomeye ntago ngewe nzavuga ibintu byinshi ku bintu biri mu uyu mwaka nta nubwo mbyemerewe cyane ariko ndagira ngo mbabwire ko mu mihigo twari dufite muri 2020 bantu b'Imana yera ndi muri kaminuza ndi kwiga numvaga uyu mwaka nzakora ibintu bikomeye cyane ariko mu mihigo nari narahize mu byo nzahimana muri 2020 ni ibintu bikomeye nimo ndasenga avuga na iko mana bimeze bite ariko kubera ko Imana isezanye igasohoza imihigo dusenga tuyihigira nayo hari ibyo yagiye ivuga izadukorera uko turushaho kugenda dukiranuka uko turushaho kugenda tuyegera uko turushaho kugenda dusenga uko turushaho kugenda twezwa uko turushaho kugenda tubana n'Imana niko n'imihigo tugenda duhiga igenda nayo igenda yibuka ibyo twagiye tuvugana nayo kuko ari Imana itabeshya izabisohoza ndagira ngo munyemerere izindi ntambwe zisigaye tuzazigarukaho mu kigisho gikurikiya ubundi buryo bune bwo gusenga twari tuvuze kugutitiriza tuvuga ku buryo bwo gusenga turwana n'intambara z'imyuka tuhura nayo tuvuga ku buryo bwo kwizera tuvuga n'uburyo bwo guhiga imihigo ariko gusenga birakora gusenga bigira imbaraga hari umugabo witwa Herode ngo yigeze yica abantu ari inezeza igihe kimwe ngo afata umuntu witwa Petero mu byakozwe n'intumwa kugira ngo amwica nezeza abayuda Bibiliya avuga ngo mu gihe yamufashe ngo abitorero ngo bagira umwete barasenga buriya mureke tugira umwete mu gusenga hari ibintu bivuguruzwa n'amasengesho basengesha arakora masengesha kuraho impfu masengesha kuraho impanuka masengesho yishyura amadene amasengesha azana agakiza buriya n'udasenga n'agakiza ufite kazagira ikibazo udufite abantu batagisenga ngo kubera ko basengera hari oya nta kibazo gihari imana iracyumva imana ntago ifungiranye imana ntabwo iri muri gereza ibifunze n'iby'abantu ariko iby'imana birafunguye ndabinginga mwe munkurikiye mwumvishira ijambo ry'imana mureke dushyire mu bikorwa uburyo bwo gusenga kandi imana izabidufashamo imana izadusubiza kuko ijya yumva gusenga kwacu rero ndagira ngo nshimire abantu bose bakurikira ijambo ry'imana nshimire abantu bose bakurikira kwizera Yesu TV bumva ijambo ry'imana rihatambukira uburyo tuvuze bwo gusenga mugende mubushyire mu bikorwa mugende mwizera imana mugende mukomeze mutitirize mugende komeze muwe mu rugamba muri imbye yaravuze ngo murwanyi wemenyesha igihe ngo iwacu ni muhe aravuga ngo guma mu ntambara iyo duhari rero tuba turi mu ntambara kandi imana twizeye twizeye ko ari imana ishobora byose twizeye ko ari imana isoza ibyo yavuze ndabifuriza gukomeza kubana n'imana ndagira ngo munyemerere dusoze n'ubundi dusenga dusoze tubwira imana ngo mana twarakwizeye dusoze tubwira imana ngo turabanyantege nke niko twatangiye tuvuga tubwira imana ko hari ibyo tuyishakaho tubwira imana ko turwana intambara tubwira imana ko hari ibyo tuyitegerejeho wewe ukurikira ijambo wewe wanyumvishe ndakwifuriza kuba mu bihe byo gusenga muri imbye yaravuze ngo ibihe nsenga uwiteka bintarura mu mpagarara iyo dusenga hari aho tuva hari naho tujya iyo dusenga hari ibyo twunguka hari ibyo duhabwa iyo dusenga ubusore bwacu ubukobwa bwacu business zacu abana bacu ejo hacu hazaza haba heza bivuye mu masengesho ndabifuriza gukomera ndabifuriza gusenga ndabifuriza kubana n'Imana ndabifuriza kwizera ndabifuriza gutitiriza ndabifuriza kwa muhe byiza byo gusenga Imana reka dushimire Imana rero kwibanye natwe kandi ijambo rizagira imbaraga ku bazaryumva bose kadusenge Mana turagushimye izina ryawe ryubahwe ijambo ryawe ryo kwizerwa wowe uri wo kwizerwa niyo mpamvu natwe abakuvuga dusabwa kwizera kuri Imana izasoza ibyo yavuganye natwe sengeye bene data bazumvira ijambo ku migabane yose igize isi kugira ngo iri jambo rizabahindure bazumve ko ari ibyo tugushakaho kandi uri Imana ibitanga ngaho bana natwe tugirire neza kugirirwa neza n'Imana bitubeho none iteka ryose mu izina rya Yesu amen shalom shalom Yesu abahe umugisha